yigishijweho gake kandi sije wihanganye genyine ariko buri ambabwire ahangaha nibo bajya bambwira ngo ubuhamya kubutanga ntacyo bitwara ngo bashaka ukana busubiramo hari umunsi umwe gyewe ureba hano uhagaze ni nari mfite abana mbashyira kwa databukwe base umudamu wanjye nabasaza be abari bo bajyana bo bana muri Nyabarongo babatamo bose barabarangiza babarangije ndibaza ubu nzabigenzana noneho mfashaje nawe wa mugabo witwibaze tuzabigenza dute icyo kigeragezo tugiha abagabo bose abana babataye muri Nyabarongo bose barabarangije umudamu wanjye agiye iwabo amaye nk'umurwayi arananutse ararize abuze gihoza ndangije mvuye mu buhungiro hari kabwayaho badukinguriye inkotanyi zidukingurira subiye nsanga ari wenyine ninjiye araturika ararira ajya mu nzu twigeze kuzana agiye mu ngarize asohotse arambaza turajya he ninje kukujyana atabana barashize ababishura bazi ndaceceka ati ni basaza banjye na ba papa bamaze abana ubu none uraje ngo tujyane ndabwira nti turajyana arambwira toya ubu se ntuzajya umbwira ibi bintu intoya ihangane tugende arambwira ati ngaho genda basi ndasigara mbitekereza byonyine amajoro abiri namaze ntekereza kujya yo kumurora nibajije ayo majoro ngenda ntekereza ayo majoro ijoro rimwe naburanyaga imana nkayitsinda nkayibwira nti usibyeje buriya we wajyayo usibyeje yenda ndu umunyantege nye ariko se wewe wajyayo abaye ari wowe oya wowe abaye ari wowe wajyayo nkabaza imana cyagira nkumva nayo irasa nahe buze ikivuga ariko yabaga inyihoreye izi kiri buvuge narangiza nkaza kumva umuyaga mwiza umbwira ngo narakurinze nyumva icyo nkubwira nzagushumbusha nzaguha umugisha nzaguhoza amarira nkasa n'uwumvise ku kayaga nkayibandadukana nkayibwira nti uzampera umugisha ahandi ndabyumva ko kuzawumpa kandi n'abandi barawubonye ariko kurindi joro najya nkumva mfashe icyemezo cyo kuzajyayo nkumva urukerezo ruraje mu nda ngo pya ariko subwo abantu bazagira ngo iki bazagira ngo uri muzima bazagira ngo wabaye iki ariko ngo igihe kigere ngiye gufata icyemezo cya nyuma ndabyibuka hari mu gicuku numva ko igishyitsi kiba nk'ikije kiranyeganyeza ngo kirangize ntega amatwi numva ko ijwi rimbwiriramo ngo nijye mana yakurinze wemere ibyo nkutegeka nange ibyo uzashaka nzabikora ereka buryo umwana w'umuntu agira ibitekerezo kandi araburana kasa n'utsinda ndabibwira nti ibyo ndabyemeye ariko reka tujye inama umuntu warubyaye karindwi azongera byari hakaba hadasigaye umwana n'umwe uriya mukecuru azabyara nzabaho ndinde mfa ntagira umwana icyo ngeyeho noneho uriya muryango buri uzanyakira bazaba se inshuti zanjye ndabaza ngo bigeraho ngaho Imana irambwira ngo hari icyo nzakora hari n'icyo nzarema hari ikindi nzagenda nkora wowe genda ubirangize utyo
Undangize rero ngeze kwa databukwe bumvise ko ndi hafa aho ngaho naje bose bava mu rugo barahunga bariruka hasigara umugore wanjye ariko ubwo mbabwiye muri make amasambu yanjye kuko twari duturanye bari barayagabanye batera ibiti aha haba kwa seka munyo aha haba kwande kwa base wabo no kwa basaza be we ntibamuhaho n'ikivi mu isambu y'umugabo we ntibavuga bataha noneho na ha Patricia oya we nta n'ikivi bamuhayeho barahagabana bararangiza nasanze ibiti byarakuze ngo ninjira ati ntabwo nagaruka ngo birangize ndagumiriza ndahenda ndata buracyansubireho ndahenda arambira ati bas nzemeranze muvani wacu mu giturage bazi konje kumutsindino ntabwo bigeze bemera ko tuje kubana bantege iminsi bati buriya azamwicisha twishabe na wazamwica nasengaga amasengesho yo kwiyiriza ubusa kugira ngo atazarwara na malaria kamwica kugira ngo malaria itazamwica bikitirirwa ki ntago muzu kwangana kandi ubungira umugore mwiza ariko se ubundi se ntiyaje hano yaje hano muramuzi ubundi se yabura kutaba mwiza ati umuntu wanyemeye mbere akananyemera na nyuma ya kaga ariko ubwo murumva batarihanganye ubwo murumva atarihanganye kumva anyemeye mbere y'amakuba ananyemeye nyuma y'amakuba aremera aravuga ati tugende turaza ubu dufite abana b'abahungu babiri kandi mbabwire mwakoma amashyi mwagira abo bahungu nzababazanira kandi noneho ikizakurikiraho nzakivuga nyuma ako aba bahungu bazakuye abageni hano hari kandi rero buriya ngenge mbabwira ni mureke mbabwire ngewe nshobora gukunda umuyobozi wari notorero kuko ariwe twamenyanye kera noneho ibyiza byose nkabivugiriwe mukagira ngo ni ibikino bwacya bikaba mbabajwe nuko ubu se ndi mu kuvuga mukanya abana ntibabibona kuri telefone none se nibabibona barambaza ngo iki noneho rero ndagira ngo turebe izi mbuto zibyarwa no kwihangana hirya yo kwihangana rero abantu bagiye bambuza ibintu bimwe na bimwe koko nkabumvira ariko ubwo nkuze sinzobumvira vuba nimureke mbabwire buriya nigeze gutanga ubuhamya nyoboye ibintu binini arabizi ko nayoboye ibintu binini ntanze ubuhamya abantu baranyegera batari ku ntukavuga ibiriya bintu biriya bintu biraciriritse ndababwira nti ko ari byo nubakiyeho imana yambwiye ko nzajya mu ndege iwacu irabimbwira amaze iminsi nsenga mwebwe indege se indege ni iki kuri mwebwe mu Kigali indege iwacu yasigaga kose konyine kandi tukayita n'izina tutaziyo ryavuye ryitwa Boeing mu giturage ribayo ako koti kagasigara ariko bakavuga ko ari n'indege ntawigeze ayibona uko isa n'uko ingana ariko noneho imana imbwira nikoreye imigozi jyewe ngiye mu kabande guhinga mu kwa kane isuka iri ku rutugu imigozi njojobera imana irambwira ngo ndirahiye nzagutwara mu ndege indege utarajya mu modoka hari n'umuntu w'iwacu se nari narabonye wagiye mu ndege oya simvuga abi wacu mu muryango n'abahatuye bose hari uwari wakagenda mu ndege mwebwe iyo muvuga indege ni nko kuvuga
amata y'ikivuguto ariko twe kuvuga indege ntabwo ari ijambo ryo guhubukirwa ariko ngo ndangize kuko nayoboraga amasengesho ya paruwasi ku mugoroba ndababwira nti Imana yantangaje yambwiye ko izantwara mu ndege ariko ndagira ngo mbasobanurire iyo ndege yari buriya turarota tukisobanurira twerekwa tukisobanurira ariko ibintu twisobanurira byinshi sibyo ndababwira nti nzagenda mu ndege y'umwuka wera niko jewe nabibonye ariko nyuma y'imyaka 31 ndahe Kigali noneho nahageze umuntu arambwira ati shaka ibyangombwa nkujyane mu Israheli ubwo se umureke mbabaze ubu mu Israheli nagenda nini modoka ndavuga nti amasezerano arasohoye muzi ukuntu byagenze bibabwire kubibabwira nubwo waba ugenda mu ndege nk'ugenda kuri moto sa mahirwe